Reba cyatinze. Yaba ari wowe uri hano kuri iyi foto? Wiki katurebe. Kuramo ingofero bwite zawe, grand frère. Uzi ko ari we polisi iri gushaka? Njyewe wande nase she banajyana ko muze amafaranga yawe ko njye nayaguhaye. Polisi iri kugushaka. Amafaranga yawe urabona ko Tumujyana mu kuri rugo njye polisi. Cyangwa Icara ahangaha ariko mwana, dore reba amasaha nageze mani, wantindiye mani. Yohana, reka ndebe hano. Reba hari amasaha ageze. Uzi ko maze amasaha 2 mbwiriwe n'iminota 30? Wabwiriwe? Njye Mbwiriwe. naburamutse, ntanaburaye ndetse ndanaburamuka. Reka rero nkubwire rero nse kuko gahunda imeze, ukuntu tugiye kubigenza. Ubu mfite business. Iyi business se ngambwira nimbirya? Hmm? Nimbirya? Ubu mfite business, apana bwabo business bw'abantu birirwa babeshya, urumva? Urabona ziriya nkweto zishaje, si uzibona? Na za zindi uherutse Buriya gutwara hano iwanjye. Buriya ziriya ndazitwara nkajya gukoramo amakanzu y'abakobwa. Ibaze Kristo w'i Nazareti! Urumva? Abakobwa b'iki gihe basigaye bambara amanuza, ano makanzu yose mbona ahangaha nsanga ari za Byose nkweto. nyine n'ubundi wemba nkubwira nyine ukagira ngo Ahubwo uvuze abakobwa Umva rero uranyibutsa. nkubwire. Witonze uca mu ijambo, nca mu ijambo, mbanze mbikubwire neza. Ubu tuvugana mfite mapu, mbaza ngo yande icyana cyanjye na koshori wanjye, urumva? Uze chéri wawe ni icyana, ibyana byanyu Umva, ntibayeka mu ahubwo we mugongo. winiza akanambare Stefan. Nzi koko kuri sérieux, wa mwana niwe uguhamagaye. Nanjye ntabwo ndi no kukubeshya, byose ngizi inkweto. Ako sinseko. We mfasha, ntabwo nutse inkweto nawe mfasha gutya, mfasha na gutya, mfasha na gutya we, ubundi njyewe. Iyi telefone uramuhingukana imbere se? Reka ndebe byakire, ariko noneho uraza umuhetse. Muhetse? Iyi uraza umuhetse uwo mwana. Naba mufite no mu menyo nta n'amafaranga ufite. Hmm? Urumva? Nakubwira ati njyewe izo nkweto sizazi uvuga se, izo nazo nzigera nguha. Zino nkweto zinuka gutya nizo ugiye kumugezaho imbere koko? Ahubwo se kugira ngo sinajya Eh, umutera urangurira akantu. Kukugurira sha, nakugurira se ufite iki? Uri kumwe ngo ngure inzoga, washinze akabari sinabimenye. Oya rega, none se ntabwo uzi ko bazigurira no muri hoteli? Nzere ko uwo mwana atari Njye igikara ntabwo rwose. nteretana b'abakobwa bisize ngo zama harya ngo Araba atari mugufi, ari inzobe muremure. Umva se. Ah, ntinsanga ari igikara. Ahubwo se izo nkweto zazakunda, uzi ukuntu ameze? Ariko ntabwo uzi ko abakobwa Kamugutakire we, ntabwo muzi. Eh, kandi ubyumve ko abakobwa b'ibikara batera umwana. Sindi muremure. Eh. Ni mugufiya, uzi mugufi cyane, noneho kukwemeza we ntabwo ari babandi sha b'iki gihe. Fasha hano mbanze nkwereke. Shyiramo n'iri herena, ariko nuko aragira ngo uba muri Illuminati neza. Oya, nawe ngaha ati twebwe turi muri new version we. Gashyire. Byanga se ntibyabaye. Ubu uragiye tu. None ugiye nkubeshye? Ahubwo se Shyikira. nta muntu uri bwinjiremo hano nawe. Shyira n'ako gatelefone kawe. Ubwo rero ngiye gusigara hano, ariko iminota 15 ubu rwose uba uhageze. We buri ahangaha nta kibazo. Eh. Ndaza kukubwira. Ahubwo se nta kintu nibagiwe buriya? Oya ntacyo, aho ugenda muhungu wanjye. Naho ubundi rero umva se, ubu bayi njye ntagiye. Eh, ariko rero umva mbanza nkubwire, ujye wibuka ujye wibuka kwirinda. Ntabwo ndi bugwe uyu munsi rwose, ntabwo ndi. Mbona yatinze bitebye, saa twari twavuganyira turi buhure. Eyo kurusta. Yewe. Meze. Meze bite ne? Abantu ndi kwihuta, ngiye ndi ku kimapu. Ndabona yaje kungira ifoto hano, reka nze nongere muhamagare. Yo babe. Ya baby, sorry kabisa. Si koko, urabona ukuntu wangiza ipoto hano. Baby, ako nari nugukoresha Oya, kabisa. ubutaha ntuzongere rwose. Wallahi nange birenze ariko. Ntuzongere. Gusa nyine yari mfite n'akabazo. Baby, ikibazo se baby? Ikibazo cy'amafaranga. Baby, iki? Ufite ikibazo cy'amafaranga se? Sérieux? Hase babe, ubu mbonyemo koko beneri ubu tuvugana? Niba uri chéri, noneho njye mbibwira ndetse. Mwese kuba ndi chéri wawe bivuze yuko umbonamo amafaranga. Reba cyatinze. Kanze ndebe se. Kuki? Sayu, ko? Iki kigo sinakibwiye ngo kigende kirinze, ko kikambwira ngo ntabwo kiraba. Ariko buretse njye kugitabara. Ariko akanakongera koko. None se uragira ngo mbibwire nde? Baby, basi reka njye nkwereke, ikibazo cyaroroshye, sibyo? Yatunze ibyo by'amafaranga bize nyuma. Njye namenye kataza abakobwa ko simushyizemo. Ibintu nyine biba bitunguranye. Njye ntabwo ndi beneri, njye ndi chéri wawe, sibyo se? Ntabwo ndi umuvunjayi kabisa. By'amafaranga nta kuntu twakira. Nahoze hano kuva kare. Nahoze hano kuva kare. Se batayaturuka he? Hari umujura, umva sister, ntuntuke. Hari umujura rero turi gushaka, kandi polisi yavuze ko nibamubona uwo muntu baramuha 100,000. Reba hano ifoto ye. Shyira hano. Uretse ko ndi kubona uri Ndabona neza se? Yaba ari wowe uri hano kuri iyi foto? Kuki? Reba. Uzi ko ari we polisi iri gushaka? Yewe! Madre! Wanajyana kuvuza amafaranga yawe ko njye nayaguhaye. Polisi iri kugushaka. Amafaranga yawe urabona ko urugo njye cy'umujura cyangwa mwanyibeshyeho ukuraho mutandenganya. Umuti urawukoze rwose. Urarunyishije. Muvanye mu menyo ya rubamba neza neza. Simundi yakwakaga amafaranga angahe? Njye mba nkigera impande yiwe tuba tukiganira, abakubise ikibazo cy'amafaranga. Ko Mana nyagasani. Uzi nanjye kumuza ubaze ko ese nkohereza kariya ka SMS kugira ngo ako nawe uje ubikora kera. Ubwo se kwatse nkanga? Mana, ese mwazanye igibeneri mu Ukwasanga atakwatse nk'100,000. 100 se? 100 rirenga, rirenga cyane. Oya, ntacyo numamo nka senkani, ntaribi nanjye ndayari. Numamo nka senkani. Mara, uvuze ngo angahe? Senkani. Senkani yuko habaye iki? Senkani nawe utwaranira. Mbwira iki? Gusa ibihumbi senkani uraba usigaranye ibindi abakobwa bavuyemo. Ugafata umukobwa umubarira 10,000, 10, 10, 10. Si abakobwa batanu. Ceceka mbikubwire, ceceka. Ikibazo cyawe, nta n'igice cy'icumi mfite mu mufuka Ariko kugira ngo muse mwitabaje kubw'amahirwe. Ariko noneho banza unyemerere ko uransinyira sheke none. Sheke se y'iki? Ngiye nkura muhehe? Nkore kuryo ndi bugushinyiye sheke niba Oya, noneho nugushinyiye nta niba kibazo. gukora ibiki? Oya, noneho nta kibazo, ngiye kumuhitamo. Ubu umva se, batonze. Ngiye guhita muhamagara. Umva se, umva, batonze kuwe kumuhamagara, yego ndayakwemereye basi. Urakoze, ntiwumva se Icyumweru ahubwo gitaha. nta kintu. Si byo se? Tugende. Ahubwo tuhita ducunga. Tugende tujye kukora agacupa kamwe konyine hariya haruguru.